Tuvuye ku cyiciro cy'inyamaswa zifite ubumara bwinshi bwica vuba, reka tujye ku cyiciro cy'ubwoko bw'inyamaswa nini kurusha izindi zose zo ku isi. Inyamaswa nini kuruta izindi zose zo ku isi nayo iherereye mu mazi. Ntabwo ari inyamaswa z'uruhu, ahubwo ni n'inyamaswa zose zigeze kubaho, ubariyemo na za dinosaur. Blue whale, baleine bleue, baleine y'ubururu. Reka twebwe dukoreshe baleine. Baleine ni ubwoko bw'urufi rwa rutura ruboneka mu nyanja ngari zose, usibye mu nyanja Arctic, kubera ko iyo nyanja yo imara igihe kinini cy'umwaka itwikiriwe n'urubura. Baleine zose ni indyanyama, zitungwa n'ibimera byo mu mazi, ibinyoni byo mu nyanja, amafi mato, by'umwihariko ubwoko bw'amafi yitwa krill, n'ibindi binyabuzima byo mu nyanja. Baleine yakuze bihagije iba ishobora kurya amafi 40 miliyoni ku munsi ari mu bwoko bwa krill. 40 miliyoni. Mu gihe cyayo cyo kurya, baleine irya ibiro 3600 buri munsi mu gihe cy'iminsi 12 irangirana n'icyo gihe cyayo cyo kurya, kandi mu gihe cy'ubukonje. Mu gihe cy'uburumbuke, baleine iva ahantu hakonje ikajya ahantu hashyushye, aho imara igihe irya duke, rimwe na rimwe ntinagire na duke urya, ahubwo igatungwa n'ibyo yizigamye mu gihe cyashize. Mu gihe cy'ubukonje twabonye ko ari igihe cyo kurya. Iyi nyamaswa ibasha kurya ibiro 3600 yingana gute, uretse kuyigereranya n'inzovu? Baleine yakuze neza ifite ururimi rupima toni ziri hagati y'4 n'ibiro 500 na toni 6 n'ibiro 600. Ubu ni uburemere bw'inzovu yakuze yo muri Afurika. Ubwo ni ukuvuga yuko ururimi rwa baleine rufite uburemere bungana nk'ubw'inzovu yo muri Afurika, kuko inzovu yo muri Afurika ipima toni ziri hagati y'5 n'6 z'uburemere. Ubu ni uburemere bw'ururimi gusa. Umunwa wa baleine yakuze uba ushobora gukwirwamo abantu 100, kandi baleine ifite n'ubushobozi bwo kwasama baleine ingenzi yayo ingana nkayo ikaba yakogera mu kanwa kayo. Umutima wa baleine yakuze neza uba ungana nk'imodoka nto. Uyu mutima ungana gutya uba ufite inshingano zo gupompa toni 10 z'amaraso ya baleine, ukayakwirakwiza mu mubiri wose wa baleine. Imwe mu mitsi ya baleine inyuramo amaraso ishobora kunyuramo umuntu akambakamba kandi ntagire ikibazo, akamera nk'uri kunyura mu ibisi. Ibihaha bya baleine bishobora kujyamo litiro 4996 z'umwuka n'iz'amazi. Baleine yose hamwe ishobora gupima metero ziri hagati ya 24 na 30 z'uburebure. Nibura baleine yakuze iba ishobora kungana n'indege iri mu bwoko bwa Boeing 737 cyangwa se bisi eshatu zitwara abanyeshuri. Mu buremere, baleine yakuze neza ishobora gupima toni 156 z'uburemere. Ubu ni uburemere bw'inzovu zo muri Afurika zirenga 30. Icyizere cy'ubuzima kuri baleine ni imyaka iri hagati ya 80 na 90. Uwavuga kuri baleine bwacya bukira. Reka ahubwo tujye ku kindi cyiciro. Inyamaswa igira ijwi rinini kurusha izindi ni inyamaswa nayo yo mu mazi. Ujya wumva urusaku indege iteza inyuze hejuru y'inzu y'iwanyu mu ntera y'ibirometero birenga 10, kandi ntabwo bumvishe neza urusaku rwa nyarwo rwa moteri kubera yuko iba ifungiranye ahantu. Nta gutinda, inyamaswa ifite ijwi rinini cyangwa se urusaku kurusha izindi nayo ni ubwoko bw'urufi rwa rutura rwitwa sperm whale. Nayo ni nka baleine ariko yitwa sperm. Sperm whale ipima hagati ya metero 15 na 18 z'uburebure, igapima hagati ya toni ziri hagati ya 35 na 45 z'uburemere. Sperm whale ibasha gukora ijwi ripima decibel 230. Decibel ni ikigero cyifashishwa mu gupima ingufu z'ijwi ry'ikintu cyangwa se umuntu, kimwe n'inyamaswa. Iyo abantu bari kuganira bavugira ku kigero cya decibel ziri hagati ya 60 na 70. Indege iri kuva ku butaka ijya mu kirere, moteri yayo iba irimo irateza urusaku rungana decibel 140. Ijwi rya sperm whale ribasha gukora urugendo rwa miles zigera ku bihumbi munsi y'amazi. Sperm whale niyo nyamaswa ikora ijwi rinini kurusha izindi nyamaswa, mu gihe imwe mu nyamaswa bivuga yuko ikora ijwi rito kurusha izindi zose twabonye yitwa sloth, inazwiho kugenda gake cyane nk'uko twayibonye. Reka tuvuge ku cyiciro cy'inyamaswa zibasha kwiga vuba. Mu nyamaswa zizi kwiga vuba, abenshi tuzi imbwa, gasuku n'ibitera. Gusa muri izo zose, ubwoko bw'amafi yitwa dolphin bukomeza kuza ku mwanya wa mbere. Dolphin ni imwe mu nyamaswa z'agatangaza abantu bigeze kumenya. Kugira ngo dolphin ibeho, biyisaba kurya amafi mato n'utundi tunyamaswa two mu mazi. Dolphin iba ifite ibifu bibiri, harimo igifu gishinzwe kugogora ibyo yariye n'ikindi gishinzwe kubika ibyo itararya ishobora kuza kurya nyuma. Nubwo iyi fi karahabutaka ishobora kugira amenyo agera ku 100, akenshi imirabungura umuhigo wayo. Imisinzira ya dolphin ni imwe mu ngingo zigaragaza ubudahangarwa bwayo. Mu gihe byinshi mu binyabuzima bisinzira bipfutse amaso yabyo yombi, dolphin yo isinzira ijisho rimwe rireba, irindi rihumirije. Mu gihe cyo gusinzira, igice cy'ubwonko bwa dolphin kimwe kirasinzira, ari nacyo gice kiba gishinzwe ijisho ryahumirije, mu gihe ikindi kiba kiri maso, ari nacyo gishinzwe ijisho bari kureba. Gusa ntabwo ibi ngibi dolphin bikorera icyarimwe kugeza bukeye cyangwa se kugeza imaze ibitotsi, kuko habaho guhinduranya ibice by'ubwonko, kimwe kikaruhuka, ikindi gikora, gutyo gutyo gutyo.